dutangire dusenga tuze gukomeza n'izindi gahunda. Data turaguhimbaje, duciye bugufi imbere yawe muri iki gitondo cyiza wageneye ubugingo bwacu. Aba ari twe Data, izina ryawe ryo rihabwa icubahiro. Turagushima Mana kuko turi amahoro abangana gutya. Turagushimiye kubw'ineza yawe. Turagushima Mana kuko uri Imana yacu. Turagushima kuko turi bazima. Turagushima kuko imiryango yacu ari amahoro. Ushobora byose, uri Imana. Nta kiguzi na kimwe twatanze. Ukora ibikomeye, ntawagereranywa uretse nawe imbabazi zawe Mana twagiriwe. Turi kuba imbere y'amaso yawe. Gitondo wa Mana we, twongeye kuza imbere y'amaso yawe. Tuje imbere y'amaso yawe. Hari benshi Mana babishatse ariko kubw'ineza yawe tugiriye, tuguhimbaza. Uwiteka turi imbere twituye, tuguhimbaza. utugirire neza wadukoreye wa Mana we, izina ryawe rihabwe icyubahiro. ureke icyo wagambiriye ku bugingo bwacu. Izina ryawe rihimbazwe, izina ryawe rizamurwe, izina ryawe rishyirwe hejuru wa turakwinginze Mana. Mana ubane natwe utugirire Imbere neza y'amaso yawe udukureho umwuka nk'abanyabyaha wawe wa Mana we. uduhe ibyishimo Wabarira ibyaha byacu, tubone uko tuguhimba tubone uko twifuza, ibyo dukora, ibyo twibwira. Izina ryawe rihabwe icyubahiro gatwiye. Wabarira ibyaha byacu wa Mana we. ikibanza cyuzuye imbaraga z'umwuka wera. Tubabarire wa Mana we. Tuje imbere yawe dusa nabi, tuje imbere yawe twanduye. Weza imitima yacu, weza imibiri yacu, weza intekerezo zacu, weza imivugire yacu, weza ibyacu byose Data. Ibyo tuvuga bive muri wowe, ibyo dukora bive muri wowe, ibyo dutekereza bive muri wowe, ijambo ryawe muri wowe. rigira icyo rihindura mu mitima yacu, rigira icyo rireba mu bugingo bwacu. Turagukeneye iki gitondo, turakwifuza, dukeneye kuza kure yawe, ahubwo dukeneye imbaraga zawe, dukeneye ibyiza bituruka kuri wowe Data, mu izina ryawe Yesu wa Mana we. tuzamuye Mana amajwi yacu Mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe. kugira ngo mwami tuguhimbaze Mwami. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Reka imbaraga zawe ziganza ahantu wa Mana. icyo yunguka Dusabiye abatabashije guterana wa Mana, atari kubw'impamvu zawe haba arimo ahubwo Data, ahubwo izina ryawe, izina ryawe ariryo rishyirwa hejuru, ariryo rihimbazwa, ariryo rishyirwa hejuru, ariryo rizamurwa. Izina ryawe rirakomeye wa Mana we, izina ryawe rihabwe icyubahiro wa Mana we. turakwiriye Mwami, turakwiriye Mwami. Yoba twiyegereje Mana muri iki gitondo, turakwiyegereje iki gitondo abangana gutya Data, tunezerewe kuza imbere y'amaso yawe wa Mana we. Mu izina ryawe Yesu, turagusabye ngo twakire mu bawe Data, turagusabye ngo duhamagare mu bawe Data, mu izina ryawe Yesu Kristo, mu izina ryawe Yesu. Imbaraga zawe ziganze wa Mana we, imbaraga zawe ziganze wa Mana we. Iki gitondo wa Mana we, tukubone, iki gitondo tukubone wa Mana we, mu izina ryawe Yesu. Ibikorerwa ahangaha byose tubigushyize mu biganza byawe Data, ibivugirwa ahangaha byose bive muri wowe wa Mana we, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Oh Yesu turaguhimbaza Mana, dukomeje kuzamura icyubahiro cyawe. ugire neza buri wese Mana, watera hamwe bakaza gushaka umukozi wawe. ugire neza abasaza bara, ugire neza abasore bara, ugire neza abapapa bara, ugire neza abasore bara. Uwiteka turi imbere yawe, haba ari twe Mana, izina ryawe rihabwe icyubahiro. abateraniye uno munsi turasize mu biganza byawe Yesu. wemere utugenderere Mana, uku niko tubishoboye kuzamura icyubahiro cyawe, uku niko tubishoboye Mana kuguhimbaza, uku niko tubishoboye. utwemerere utugenderere Mana, utwemerere wumve gusenga kwacu, utwemerere wumve gutaka kwacu Mana, utwemerere utugenderere. turakwingiza Uwiteka Nyiringabo. Oh haleluya, reka ibanza cyuzura imbaraga z'umwuka wawe Mana. haleluya Yesu ugira neza, haleluya Yesu ugira neza, haleluya, haleluya.
vivi hivi naitwa, vivi hivi naitwa, wokovu nilisogezea, vivi hivi naitwa, kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo wa kunipa wokovu, kijito cha utakaso ni dhambi kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso ni dhambi kuoshwa humo, na msifu na kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata kijito nizame kuoshwa, mimi namusifu nimepata kijito cha utakaso nizame tumekombolewa. Kijito cha utakaso nizame namsifu kwa hiyo nimepata ya soko ya maraso ibire nijiremo jewe nosibyaha ndamushima kukayo maraso ya soko ya maraso yawe nijiremo, ndamushima Yesu ya soko ya maraso urakoze ku isoko y'amaraso yawe Yesu.
twinjiyemo tubasha kwera mwami. ushime kuko mana nziza muri iyo soko niho twerezwa, muri iyo soko mana nziza niho kandi twongera kugirwa abasha mana nzima. Tuzahora tugushima tuvuga imirimo urakomeye mwami, nta busa nawe, nawe uhambaye, urera. Ijambo ryawe tubwira yuko tugomba kubabera nk'uko nawe uruwera mana nziza. urakiranuka mwami, urakiranuka Yesu, izina ryawe rirahambaye, urakiranuka Yesu. Sinzi no kubikora, icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu bikora iyo utegetse biratungana. Sinzi uko ubigenza, sinzi uko ubigenza, sinzi nuko ubikora. Icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ubikora, hari ukuntu ubikora, iyo utegetse biratungana. Sinzi uko ubikora, sinzi uko ubigenza, sinzi nuko ubikora, sinzi nuko ubikora. Ariko icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana. Sijui ufanyavyo, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, sijui utendavyo. Nachojua kile nachojua, ukiamrisha vinakamilika. Unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote. Baba, kile nachojua, kile nachojua, ukiamrisha vinakamilika. Hari ukuntu ubikora, hari ukuntu ubikora, iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ubikora, hari ukuntu ubikora, hari ukuntu ubikora, iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ubikora, hari ukuntu ubikora, iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ajya abikora, hari ukuntu ubikora, hari ukuntu iyo utegetse biratungana. Ndakwirigiye Yesu, nizeye ijambo ryawe, kuko iyo uvuze bimwe gusa biratungana.
ijambo ryawe kuko iyo uvuze rimwe gusa biratungana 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 tegeka mwami tegeka mwami tegeka mwami tegeka mwami amrisha mfalme amrisha mfalme oh amrisha mfalme amrisha mfalme amrisha mfalme amrisha mfalme amrisha amrisha mfalme amrisha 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 tegeka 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 mwami tegeka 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 myami tegeka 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 myami tegeka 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 myami tegeka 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 myami tegeka mu buzima bwacu mana nzima tegeka mwami tegeka utegeke biriya byose mana nziza biriya byose mana nziza bidakwiriye bidatunganye bitagaragara neza bitakunezeza mana nziza bino bitegeke mu buzima bwacu indwara bya biri byose twibwira ibituruhije ibituma tutakwegera cyane bino bikureho bino bishyire kure yacu tukureho iyo mitwaro kuko ukwiye gushimwa kuko uhambaye kuko ukiranuka urahambaye Yesu. Reka nsabe abahageze kugira ngo tuze gufatanya. Let me ask those who are here so you can join us in worship. Ufite intege nke wakwicara ariko nabwo wumva ukomeye twafatikanya twimbaza Imana. Be seated, but if you feel strong enough you can stand and worship with us. Imana dushobora kuyiramya dupfukamye duhagaze twicaye. You can worship God kneeling down or sitting down. Ufate rero position iri comfortable kugira ngo Take a uhimbaze Imana. comfort position for you to praise Him. Yasatuye ijuru ibyo yangeneye byose bincuncumukaho nkibura sinabasha kubibara. Yasatuye ijuru ibyo yangeneye byose bincuncumukaho nkibura sinabasha ku. Yasatuye ibyo yangeneye bincuncumukaho sinabasha. Yesu yasatuye ibyo yangeneye bincuncumukaho sinabasha
Yesu yasatuye yasatuye ijuru bicucumukaho bicucumukaho Yesu yasatuye yasatuye ijuru ibyo yangereye byose bicucumukaho ibura sinabasha dufatanye twese tuwe yasatuye yasatuye ibyo yangereye byose bicucumukaho ibura sinabasha Yesu yasatuye yasatuye ijuru ibyo yangereye byose bicucumukaho ibura sinabasha Yesu yasatuye yasatuye ijuru ibyo yangereye byose bicucumukaho ibura sinabasha kubibara turagara ririmba umutima wanje hari icyo Imana yakoze muri jye oya sinaceceka yafashe umuco wayo imurika munsi y'umwijima kandi wibuke ko mutima we aho niho wari wararuhiye turagara irimba mutima wanje hari icyo Imana yakoze muri twese ntituzaceceka yafashe umuco wayo imurika mw'isi y'umwijima kandi wibuke ko mutima we aho niho twari twararuhiye yasatuye ijoro ibyo yatugeneye ibyo yangereye byo bicucumukaho ibura sinabasha dusature yasatuye ijoro ibyo yangereye bicucumukaho dusature tubone imigisha yacu yasatuye ibyo bicucumukaho sinabasha yasatuye ijuru ibyo yangereye bicucumukaho yafashe imigisha yose imigisha yo mu Mana iyibumbira muri Yesu iramuduha yafashe imigisha yose imigisha yo mu Mana iyibumbira muri Yesu iramuduha yafashe imigisha yose imigisha yo mu Mana iyibumbira muri Yesu iramuduha yafashe imigisha yose yo mu Mana iyibumbira muri Yesu Yesu yafashe imigisha yose yose yo mu Mana muri Yesu yafashe imigisha yose imigisha yose yo mu ijuru muri Yesu yafashe imigisha yose ntayasigaye imigisha yose yayumiye muri Yesu
Yesu yafashe imigisha yose, yafashe imigisha yose, yose y'ubumana iyibumbira muri tujyane twese. Yesu yafashe imigisha yose, ngaya amahoro, ngaya amahoro, ngaya amahoro, fata amahoro ya Yesu, ngaya amahoro n'ubuntu, ngaya amahoro, ngaya amahoro ya Yesu yose, ngaya ababishoboye tujyane dusimbuke, ngaya z'ibyishimo n'ubuntu, dore ibyishimo ngaya amahoro, ngaya amahoro, ngaya ibyishimo, ngaya amahoro, ngaya amahoro, ngaya amahoro ibyishimo, ngaya amahoro, ngaya amahoro ibyishimo. Uwiteka kumwe nawe wa munyembaraga we, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, Uwiteka ari kumwe nawe ye wa munyembaraga we, ari kumwe nawe wa munyembaraga we, Uwiteka ari kumwe nawe uri umunyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe uri umunyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe uri umunyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, ari kumwe nawe wa munyembaraga we, ari kumwe nawe wa munyembaraga we, witinya genda uko imbaraga zawe zingana, witinya genda uko imbaraga zawe zingana, witinya genda uko imbaraga zawe, witinya genda uko imbaraga zawe zingana, Uwiteka ari kumwe nawe yo wa munyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe uri umunyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, witinya genda uko imbaraga zawe zingana, witinya genda uko imbaraga zawe zingana, ari kumwe nawe wa munyembaraga we, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, ari kumwe nawe wa munyembaraga we, Uwiteka ari kumwe nawe Uwiteka ari kumwe nawe uri umunyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga, Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we, ari kumwe nawe wa munyembaraga we. Hallelujah. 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 I think it's getting hot today. Biri kuza byashushe. Praise